Umuvugo gahora ushimwa Mana. Gahora ushimwa Mana, muremyi wa byose, mutegeka wa byose. Gahora ushimwa Mana, wowe ukunda ndetse ugatonesha. Gahora ushimwa Mana, wowe utora ndetse ugakundwa akazi. Gahora ushimwa Mana. Reka ngushime nshagaye ishimwe. Reka ngushime nshagaye ishimwe. Abambonye nabo baratwarwa, batiyishime rwose niyo nzima. Batiyishime rwose niyo nzima. Gahora ushimwa Mana. Uko mundeba uku sinivuga imyato, siniyasa imyama. Mbisubiramo, uko mundeba uku sinivuga imyato, siniyasa imyama. Ndavuga abo Rugira yakunze bakamukundira, abo yatoye akabatonesha, akabakura mu byinshi ndetse no mu benshi, akabasiga akabohereza mu bushyo bwe, nabo batishimwa Mana. Shima Mana wowe uduhaye ishimwe. Shima Mana wowe uduhaye ishimwe. Maze kuko udashobora gushimirwa mu buhemu, uti na Fideli nawe ni uwanyu, ni mumujyane, azabafasha muri byinshi, kuko ubusanzwe ni indahemuka. Umva rero basore beza, ntore za Rurema, simbasiga ndabasiga, simbaseka ndabasekera, simbagaya ndabaganiriza, simbatuka ndabataka, simbanegura ndabanezeza, simbashuka ndabashishikaza. Murazire kuganda, muzire kugawa, murazire guhemuka, muzire guhunga, murazire gusekwa, muzire guseba, murazire gusekwa, muzire no gusinda, murazire guseba, muzire gusamara. Murashishikarire gushimwa, mushengerere uwabashatse, murashimisha uwabashimye, mushengura ababashunga. Muratambuke gitore, mutamaza ababatega. Ariko se bagenzi, ngire ngo mvuge iki uyu munsi? Ibyo nabavuga ni byinshi, ariko uyu munsi mbaye mbarekeye aho ngaho, ndekeye aho mvuga nshima, ninshira impumu nzabasubira. Imana yo yabatoye irakomeza ibarinde.